Ndabasuhuje, mbahaye ikaze bakunzi ba Rubavu Buy and Sell Limited. Niba uri mushya kuri YouTube channel yacu, kanda subscribe, ukore no kunzogera, tujye tubana buri munsi. Abantu bifuza gushora imari mu karere ka Rubavu, tubafitiye sure deal. Tuhabafitiye igipangu kirimo amazu atatu. Ngiye kubinjizamo mabereke. Aha turi ni Rubavu, ahazwi nko ku Majengo, karitsiye nziza, karitsiye ishyushye, karitsiye ibamo ibintu byinshi bishobora kuguhereza amafaranga, ari ubucuruzi, wahaguze amazu yo gukodesha. Ni ahantu utazigera wicuza ko washoye amafaranga yawe. Reka twinjiranemo imbere mu gipangu, mabereke amazu arimo nayo, nyabereke ndetse mbereke n'ukuntu hangana. Aha tutarinjiramo, amazu yacu ari mu kibanza gifite metero kare 350. Dufitemo inzu principale. Inzu principale yacu ifite ibyumba bitatu, douche ebyiri na toilette ebyiri mu nzu, salon n'igikoni cyiza kigezweho ndetse na stock. Indi nzu, andi mazu abiri ari ku ruhande, imwe ifite ibyumba bibiri, douche na toilette na salon n'igikoni. Indi nzu ikagira icyumba kimwe, douche na toilette na salon n'igikoni, byose bikaba biri mu nzu. Tugiye kwinjiranamo mu nzu principale, muyirebe, murebe ukuntu imeze ndetse murebe ubwiza bwayo n'uburyo ari inzu ikozwe neza. Ngira ngo parikingi twahereyeho mwayibonye, yaparikamo imodoka ebyiri ziparitse neza. Iyi nzu yacu principale tugiye kuyitemberana, tuyirebe. Murajya mwitegereza ibikoresho birimo, ibintu byose ngiye kubyereka, ngiye kubereka, murabyitegereza, mubirebe ubwiza bwabyo, hanyuma ndaza kubabwira icyo tubikoresha nyuma. So reka dutangirire hano muri salon. Murabona ko salon yacu ni nziza, irimo intebe n'ameza, ngira ngo nabyo muri kubibona. Reka duhite dukomezanya muri salle à manger, ahantu heza cyane aho kuba washyira ahantu heza ho kurira. Urabona ko iyi ngiyi ni lavabo. Hano ni igikoni, murabona ko ari igikoni cyiza cy'igisirimu, ndetse ari ama étagère aho gushyira gaz, lavabo aho gukoresha kugira ngo ujye woza ibyombo iyo umaze gukora guteka. Urabona ko naho ari heza. Reka tujyane mu cyumba principal. Icyumba principal nacyo ni kinini kandi ni cyiza. Ni icyumba n'ibikoresho birimo, mugende mubyitegereza neza mubirebe. So icyumba principal ni iki. Murabona ko murabona igitanda kirimo, hashashe neza, ari matera. Murabona ko ari ahantu hafite umwanya hisanzuye. Hari douche na toilette yo muri iki cyumba principal. Noneho hano ukaba uri kubona ko ari ahantu ushobora, ni ku idirishya nk'uko namwe muri kubyibonera. Urabona ko ari icyumba cyiza kigaragara neza. Katujyane mu bindi byumba nabyo mubirebe. Nababwiye ni ibyumba bitatu. Ni ibyumba bitatu. Reka duhere muri iki. Murabona ko nacyo ari icyumba cyiza kimeze neza, gishashe neza, harimo ibikoresho byiza. Reka tujyane mu kindi cyumba cya gatatu, nacyo mukirebe. Icyumba cya gatatu ni iki ngiki. Murabona ko nacyo kimeze neza cyane kandi giteguye neza cyane. Douche na toilette by'ibi byumba bibiri byombi ni ibi ngibi. So iki gipangu cyacu kirimo amazu atatu. Ayo mazu atatu arimo inzu principale ni iyi ngiyi imaze kubatembereza. Ayo yandi mazu abiri yandi ari ku ruhande, ntabwo tuyatemberamo kubw'umutekano w'abantu aho bahaba. Rero iki gipangu cyose ushaka kukigura ni miliyoni 120. Miliyoni 120 turahaguhereza hose, igipangu cyose kibi cyawe. Ushaka kuhakodesha n'ibi bikoresho byose mberetse muri iyi nzu birimo, nabwo utuvugisha, uduhamagare, turahagukodesha n'ibyo bikoresho byose naberetse birimo. Wowe icyo uzana ni imyenda yawe, ukaza ugashyiramo hariya. Ibindi byose mwabonye ko birimo, ari ibitanda, intebe, utubati, ngira ngo byose mwabyiboneye. Ushaka kuhakodesha duhamagare cyangwa utwandikire kuri iyo nimero ubona kuri écran yawe. Ushaka kugura igipangu cyose nabwo duhamagare cyangwa utwandikire kuri iyo nimero ubona kuri screen yawe. Ushobora no kudusanga ahantu dukorera. Dukorera mu mujyi wa Rubavu, mu nyubako izwi nka etaje yo kwa Habibu. Dukorera muri floor ya mbere, ni inyubako yubatse iruhande rw'isoko. Rubavu Buy and Sell Limited ni kampani ya mbere yizewe ibafasha kugura no kugurisha ibibanza n'amazu mu buryo bwiza, bwizewe kandi bwihuse. Ikabafasha kugura ibibanza n'amazu, kubona ama appartement yo kubamo by'igihe gito cyangwa se by'igihe kirekire, tukabafasha no kuyamamaza. Ari mu karere ka Rubavu, akarere ka Musanze, mu nkengero z'akarere ka Rubavu hose turabafasha. Muduhamagare cyangwa se mutwandikire, hose izo serivisi turazibahereza. Rubavu Buy and Sell Limited, your trusted real estate partner, we always here for you.